ufite ubu zijyana niba zanamenya neza igihe nagendeye nzabasezera mu bwite mwarakoze ku myaka mwamfashije kugira ngo umuntu wo kwitunga ndigendeye hanyuma mu gihe wenda byanze bikunze hari ubusimu muba mufite cyangwa se amahitamo muba mufite yaba arebana n'inyubako cyangwa n'ibishobora kuzava mu byira nyubako izakoreshwa kuko ikizakoreshwa cyo kirazwi kugeza uyu munsi hari indi opsiyo mwaba mufite mu gihe mwaba mudasubijwe aho mwabaga opsiyo twaba dufite cyangwa se ikindi cyifuzo cyangwa ikindi cyifuzo reka tubivuge gutyo ikindi cyifuzo twaba dufite aka kanya twebwe ikintu cyateza imbere imibereho yacu myiza tukakenera icyo ari cyo cyose ngo umugambi n'umwe banyarwanda amahoro ubumwe n'amajyambere emere n'ide yacu nziza sugira kandi usagambe mu rwanda harya ngo muzi koza ubwonko nshyiremo akaribo kanda yoza mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako ntangije ako kaganiro kabo bana b'imfubyi zarakoze genocide yakozwe n'abahutu n'ibinywa amaraso bya Tito Rutaremara aribo bakaragaca mu ba FPR aba bana bateye agahinda bateye umubabaro ariko amariya yabo mwayumvise ikindi kintu rero cyatumye ntekereza muri iyi minsi nuko byahuriranye n'ibiganiro by'abandi bantu ariko narindi kubitekerezaho n'uburyo mu minsi ishize abantu bifatiye mu gahanga bitwara ingabire ko ngo ari gukangurira abahutu gukora genocide ibi ndababwira ko ibi ntabwo bigifata ibi ntabwo bigiteye ubwoba ibi ntabwo ari bya bindi bya mbere ntabwo ari bya bihe byarenganye aho mwashaka kwambura umuntu kwica gutera ubwoba mukaza mukaroba umuntu mu bandi ngo uyu ashinjwa gukora genocide yayikorehe kuyu muntu avuka muri aka kare tukaba tumuzi arazirike kumba umuntu arazira ko ashobora kuba yarasomye ashobora kuba ari umuhutu abandi bahutu bareberaho none kwa ngo bapfukamisha abandi bose wa muntu bakamwirenza muri gereza imyaka n'imyaka cyangwa akicwa bikarangira ibyo ntabwo bigarukaho kuko jyewe nababwiye amateka yanjye mbabwira naho nataye uruzogi niko nkunda kuwavuga hariya navukiye mu bweye nta banga rihari ibyahabereye ndabizi ntabwo nkeneye ko Tom
abajanda maseni cyangwa abandi bose baterabwoba baza kubinsobanurira nta numwe wabinsobanura ibyo ndabizi si ibyo gusa nabaye ahantu henshi yatandukanye bivanye n'ubuzima ariko kandi ibyahabereye ntabwo wambaza ibyabereye mu Kiziho ibunyereri wenda sagace gato kanyakabuye no mu bashuti banjye bo hepfo mu Bugarama kwishara n'ahandi za Nyabihanga n'ahandi aho na hantu ubuzima bwanjye nkiri muto bwabaye ibyo ntabwo nkene umuntu waturumbutse iyo ngiyaje kwica abantu ngo azengwa mbwire ngo bimeze uko okay ikintu cya mbere nishimiye nuko Ndabire Victoire yanze agasuzuguro yanze kubaho atariho cyambu cya wa mugabo afite televiziyo yitwa nanze kubaho ntariho ntabwo tugomba kubaho ku imikino yararangiye ahubwo uyu munsi ndagira ngo tuganire kandi tuganire sindi buze gutinda ariko ndagira ngo tuganire mbabwire ko ibyo FPL ikora nta aka kanya bimaze kuba umukino ibyo jewe abandi batinya kuvuga mu mazina yabyo jewe mako imana yarampizagiye ndababwira ngo ibimenyetso simusiga byerekana ko genocide yakorewe abatutsi hagiyemo uruhare rw'abatutsi bo muri FPL ni ikiryabarezi ntibyongere kudukanga genocide yakorewe abatutsi ni ikiryabarezi fite ibimenyetso simusiga byerekana ko tugomba gukomeza dutera ibi bintu tukaba abapfu imbere y'igihugu n'amakungu n'imbere y'Imana genocide yakorewe abatutsi ku ruhare rw'abahutu babicanye n'uruhare rw'abatutsi babicanye bo muri FPL ni ikiryabarezi ntabwo tugomba kubyemera ikindi kintu nababwira nuko kuri genocide nta munsi numwe nzahagarika kuvuga ko genocide yakorewe abanyarwanda byari mu nyungu z'abagashaka buhake cyane cyane Bill Clinton perezida wa Amerika hano yacyuye igihe ku nyungu ze akaba ariyo mpamvu nanga abademokrati nzabanga nongere mbange Burakeye Dutore Dutore Trump nzabanga nongere mbange murebyo bari kugira Kongo nibandi bari kubikora okay kubera iyo mpamvu rero kandi nziza ikomeye cyane mugane barafinda ntabwo genocide ari ikintu cy'inkanga ni ikiryabarezi uwo bashaka kwambura umutungo bamushyiraho genocide uwo bashaka kwikiza w'umututsi w'umusope bamushyiraho ko ari gupfobya genocide ibyo byaha byose muzabinshyireho ntihazagira umuntu mungira kubishyiraho genda ipfobya nzana ipfobya nzayipfobya FPL sinzapfobya impfu z'abatutsi twari duturanye twari tubanye mu gihugu neza ababikoze bose abo bakoreje genocide ariko iyo FPL Tom Ndahiro iyo janda maseni basigura n'abandi iyo ni ikiryabarezi tureke twebwe tubivuge twabibonye twabibayemo ibimenyetso simusiga rero mbaza ni uyu munsi nibi Tito Rutarimara ubwe mu kiganiro yavuze ko we bari bafite abatekinisiye batanu muri serire muharura amaserire ibihumbi byari biri mu gihugu mu kuba abantu batanu mumbwire ibihumbi by'abicanyi bari bari mu gihugu ba FPL genocide 80% yakozwe na FPL ntabwo ntinya kuzajya mu rukiko abagira bava mu ngirire vuba bazamburanishe mu ndimi zose bashaka mu Kiyapani n'ibiki abatranslators bazaba bari hari fata amaserire yaragize u Rwanda mbwira komine rwa dufite komine 100 na ibaze serire ziri muri komine kuba n'abantu batanu umbwirizo ntera hamwe ari zande icyo nkaba ndakivivuye kagakaramu karehede iki ndakivivuye genocide batubwira ni ikiryabarezi handa vivuye ikiryabarezi nta nubwo twari dukwiye kongera kujya turirimba ngo genocide never again harimo abantu bo muri FPL niba dushaka ko tuvuga ngo never again
nta muntu wo muri FPL ugomba kubivuga ni twebwe twebwe abaziranenge ni twebwe dutegerezwa kugira gute kubivuga abatanga buhamya babafitirano umuntu akaza kugushinja atanibukana amazina atazi na mazina ataza ho hano atarigeza haba ugatora umunyamurenge umuboshye ngo naje gushinja bande abakoze genocide uwo muntu yitwa nde umunyamurenge nazi no kuvuga iryo zina utoya umuntu w'impunzi yiviri masisi muyibesha ko ngo zije gutura ngo ngwino uje gushinja nde eh mako he mu rukiko ntazi n'uwo muntu ntazi n'uko mako asa ko twese twambaye ibisa kandi yaramuzi icyo ntivuyeho iki ngiki ntabwo nshaka ko Tom Ndahiro bayimakurata abo babiza imana nabandi sinshaka ko bagira ijambo bongera guhonyoza umunyarwanda tugomba gupfa niyo mugabo aravuga ngo nubwo twapfa tugashira hagasigara umwe abazabaho bazabaho kandi tuzapfa twongere tugire gute tuzuke ijambo ryiza inkuru nziza y'imana ngo dushimire imana harya niko patira avuga mwakiri ijambo ryiza twasigiwe n'abahanuzi abo twakwita abakurambere muri generasiyo yacu niyo mugabo nyamihirwa n'abandi nubwo twapfa tugashira hagasigara umwe abazabaho bazagira gute bazabaho ureke abo bapatiri n'abapasteri n'abandi bari kurondeza ibyubahiro mu muriro hari abana bato ndi kubona ngo n'abastari babandi ngo bandikaho Kagame bakiyandika matatuwaje abandi bakimyoza mu mutwe ngo bakunde bagaragare bari abantu bameze nka yangoma y'abatabazi nti bamwe ngo ni n'abatabazi murantunga abandi ngo ni ba poso badashobora kubona ibyaha bikorerwa mu gihugu ahubwo barwaye icyubahiro cyo mu muriro simbizi bazi kubona ibihe barwaye icyubahiro nibyo nababwiye yewe ahangasi nkunda kuhaza nambaye amakoti ariko murambwira hari inshuti yanjye yo ndayisuhuje ahiraho ngaho mu Rwanda ati nyabona ugerageza wambare udushati twiza ugerageza wambare amakoti nzi kufita amakoti menshi ati rwose bigaragara neza mbabwiza ukuri amakoti ndayafite ariko nsigaye nyanga kubi kubera ibigoryi nirwa mbona byambara amakoti byajya kuvuga bikaruka uyu ni mako iyo mako asohotse hariya yinjiye ahangaha niko bigenda nari maze iminsi iyo kubera iyo mpamvu rero ntabwo tugikangwa n'ibyo bintu ntabwo nkangwa n'urwego rwa ICC si nkangwa na rwawe rwa ICTR si nkangwa n'urwego rwa gacaca si nkangwa na court ya hano muri Houston Texas si nkangwa na court ya Supreme Court ya Washington ku makuru yanje nihagareho niboneyeho ngo hari umuntu uje kubinsigurira nawe nabayeho na nyuma yo gupfa nzongera mbeho kandi amajambo ndi kuvuga n'ubuzima buzatuma nongera kubaho ubwo rero ntabwo twakomeza kurebera ngo abana bato bakomeze gucurama bakomeze kubaho batariho bakomeze kwakira uburozi bakomeze kubeshya nababwiye ngo mfite ibimenyetso simusiga byerekana ko genocide yakorewe bene bwacu bari mu gihugu b'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi ari mbabwira ko ubu n'abahutu completely n'abahutu kuko uko babica niko bica babahutu b'amazuru nababwiye ni ikiryabarezi mubisubire mu byandike mu bitabo ku isi yose mutanga imitayo muvuge ngo twabonye umusazi ari kuvuga ko genocide yo mu Rwanda yayihakanye samples nabihakanye si n'uyu munsi kwimenyetso ndabifite simusiga dore nakangaka nzatwara mu rukiko aka nta bindi bintu nzajyana dore aka niko nzitwaza mu rukiko aka icya gatatu kwambura no gutera ubwoba
baguhekesha genocide kwambura no gutera ubwoba baguhekesha genocide nubwo ngo umuntu cyacyose bamurega aka kanya bashaka kumwambura wa mututsi yamye mu gihugu bashaka kumwambura umushuti wangera yambwiye ngo nze mvuga abasope murantunga jewe ubwoko bw'abatutsi kuvuga mu izina singorane nabantu beza nabantu imana yaremye bashira ku isi ibashira muri kariya karere kubavuga ko ari abatutsi mbatsindana imbere ya televiziyo hama mu nyuma nkaje inyuma nkabatuka kandi ndi kuvuga ibindi bintu nibyo ntabyo nshaka nzi neza ko ari abantu nabanye nabona kuranya nabo nubumbana nabo kuvuga rero ko abatutsi bariho nkuko mvuga abatwa nkuko mvuga abahutu gusa twebwe abaganwa ntidukunda kwivuga ko ayo moko ntayo dufise urumva turabahagarariye ntabwo ushobora kwibaza ukuntu abantu bagiye bicwa bafungwa bamburwa abandi ukabona umuntu yari afite iduka rirayonze kwibaza uko byagenze yarayiteje kugira ngo aramuke ushobora kwibaza ibyo bintu bishobora kuza mu bwonko bwawe kubera ko ari gutinya kuba mugerekaho cya kintu cya kiryabarezi Okay, ibi rero ntabwo bikidukanga uwo bikanga n'akazi ke nuko abene gihugu bagomba kwanga iki kintu nkuko nta mututsi yari ari mu gihugu yigeze agira uruhare rwo kujya kwica abatutsi nta ruhare yagize rwo kujya kwica abahutu nta ruhare na ruto yigeze agira niko amategeko agomba kubahirizwa kuri abo bantu bavuye hanze badashinjwa genocide ntabwo mbanga barimo bafite amashyakano hanze baranakora akazi keza ariko bamenye ko iki cyaha n'icy'abande n'icy'abantu bahoze mu gihugu ivangura nk'ibyo n'iterabwoba turaryanze ariko jye nabyanze kera ndi kubwira kangurira ngo namwe mu byange nk'uko mama Victoire Ingabire yabivuze Okay. Ikindi kimenyetso gufungwa imyaka ibihumbi ukaba muri gereza nta dosiye ugira barakuye kuri yo genocide wajya kwegera abashingwa amategeko ugasanga nta n'umutaho ugira uraho ngaho nk'ikigugu gusa kiraho umusazi uraho wiri gubunza imitima ngo bizagenda gute ko batankatira ko batampamagara ubona bicanya ahubwo bagenda basohoka wo gasigara kubaho nta dosiye ufite kugira ngo wambure umuntu ibye twari abamenye nta kindi mushaka no kwambura gusahura imitungo y'abantu ibi rero ikiryabarezi Genocide yakorewe batutsi iyindi ngingo nuko babatutsi nyirizina bategerezwa kwivugaho rumwe ntibayivugaho rumwe kuko niba byarabakorewe bakaba bari mu gihugu akabazi neza ko ari imfubyi akabazi neza ko ari incike akabazi neza ko yasigaye wenyine akabazi neza ko ari umupfakazi nta kuntu agomba gusobanya n'uriya kubera ko bari bahari nibitavugwaho rumwe n'abanyarwanda bayikorewe ntivugwe rumwe n'abahutu hakaba hari umugwi w'abatutsi n'abahutu babyumva kimwe bari mu gihugu hakaba hari umugwi w'abatutsi n'abahutu nabo mwafatiye inkota bagerageza gukiza amagara yabo iyo genocide ni ikiryabarezi sindabona umuyahudi asigana n'undi muyahudi bapfa ko iyo genocide yabakorewe itabaho mwajya kwikuza mugashaka gufata ibintu byose bya fotokopi mugaterura mugashyira hariya ngo natwe imeze nk'iby'abayahudi bakubeshe kwica abacitse ku icumu umusubirizo urusorongo buri munsi n'aba bandi interahamwe zagiye ubuntu
zitari zatitwe zatito nizarebere nizavanguraga kuko aho narindi abagore n'abana barabarekaga zagende mu bugarama zagende mu kiziho mu babaze harumwana nibuka simbizi nibakiriho umwana yitwa Ndorimana ndamwibuka cyane Ndorimana yaba kwa mutamanyiro muringa mvuye mu bwe rero nsubiye ku ishuri kubera ko niga kuri primaire ibunyerere natashye nagiye ndikoza ati na Ndorimana baramwisha ngo yango ntibamwisha ndaba nti aho sawa iyo mpamvu ushobora kwibesha ngo hari ibintu giye gukorupa mu mutwe wa mako byakugora n'undi Ndorimana yarazi ko ntakimwibuka cyangwa abanzi bari bazi ko ntakimwibuka ndabibuka nta kantu kagusa mutama magarama abamuzi muramuzi kwa bamutama mitarambo nabo yari itahiye barukire mu mahoro yari mwarimo ati namagarama ntibamwisha ati wa mutama ntibamwisha na munyuma baje guhera ariko hari ibintu intera hamwe z'abahutu hari aho zisonera ari kizatito hari ku murongo Okay. Ubu rero ukuntu mugenda mwica abatutsi musubizo bitwereka neza primary mufite. Kwica abatutsi ugasiga gukoresha ibigoryi nabyo byingaruzwa muheto by'abahutu byirirwa bibyina. Abatutsi mumaze kwica ni benshi. Nyamihirwa yishwe nande. Kizito yishwe nande. Aho bagwisereka kamani bakagwa ntabwo nari mbaza bishwe nabandi ni benshi cyane mumaze kwirenza barwigara bishwe nabandi sabo gusa ni benshi nakaromba hayo kizito murakinduye bukuru ntwari umunyamurenge murakinduye ni mwebwe mwaje guhagararira abatutsi abana b'impunzi umugwa ko bw'abatutsi mu makamba abanyamurenge nabo muri norukivu mubamijemo amasaso mwebwe mwaje guhagararira abatutsi arakazambe jo bavuze mu misa utuntu numva nkinumira nkicecekera si nkijya mu mantuze mu machati cyane ariko ndumva nkicecekera ari ijambo yavuze patiri ngo ati rero Yohani bamaze kumuta mu mvuto ari mu munyororo ati inshuti ziwe zikaza n'abasangira ngendo biwe ati baravuga ngo ati hariho umuntu ati ari ukora ibitangaza ibimuga biri gukira abarwayi reka ababuzima byaro bari kuronka reka n'abapfuye bari kuzuka ati mugende mumubaze ati niwe twari dutegereje nkaba nguye ha muri aka gacu cyangwa n'ubundi kweri koko abantu mwatanze imisanzu yanyu muri FPL niyi mwari mutegereje yarababwiye Yesuza yabahaye ati bimuga biri gukira ati bitangaza biri gukoreka ati nabapfuye bari kuzuka bantu mwatanze imisanzu yanyu niyo munsi mugitanga muri FPL niyi mwari mutegereje ko abacitse ku icumu bari gushira abari bafite amatongo bayatwaye amasambu bayagize manegeka yewe no ku musozi hejuru habaye mu manegeka no ku kibuga cy'umupira habaye ku manegeka abubatse amazu adasenywa n'izi mashini zo ngaha zisenya zose bagize gute bari gusenya abana b'imfubyi bari kubasora ati taka kule potelea mbali naba mwari mutegereje shambabwire cyakora umuntu wikururira umuvumo w'ubuzima no kurondoka no kubaho ni umuntu ari guhagara inyuma ya FPL ayisingiza hari amarira y'impfubye hari abagabo bafungiye ubusa bakarasira bayidamanje aba professeur n'abandi bamushayidi ni benshi cyane umuntu ari kwikwegera umuvumo mu bihe tugiye kwegeramo ni umuntu ari gukomera shitana amashyi Okay.
ibyo rero ndagira ngo mbabwire ko uburyo mwica abatutsi abana b'abatutsi bamye mu gihugu nabo mwazanye ni mubarebere izuba uburyo muri kubica n'iyindi ngingo inyereka ko genocide muririmba ari ikiryabarezi mwongereho ngo twabonye genocide denier mako okay noneho hari ikindi ngomba kurangirizaho ni kwangaza no gutorongeza abacitse kwicumu tumaze iminsi tubabona ukuntu barira baba hutu nabo batazi yo biva niyo bijya ati simwe mwabona simwe mwa ntabwe FPR yigeze yita ku nyungu z'abantu bari bari mu gihugu bari bazanye agatima ko gusahura no kwica gukuraho kugira ngo basigarane ubutaka ngo borore bari bapandikizemo abandi bantu bene gihugu umugambi kwari kwa ngo bice abo basanze mu gihugu bafate babanyamurenge n'abandi bavuye muri noro babeshye ngo barahunze ngo haramazu ya gusa free house ubundi babagira ingaruzwa muheto nabo babakorera haundi mugambi bari bafite abantu bari bari mu gihugu ibyo rero kubatorongeza abeskoro bambere ku isi y'Imana bagira udushinga twiza cyane dusoundinga neza mu matwi utwumvise uravuga ati abantu babyize neza kwera mutima mwiza bafite barangiza amafaranga bamaze kuyegeranya inzi gahagari kukayibona kwera inzi ruzuye gushyiramo abantu n'abana b'imfubyi natangiriyeho ubundi bikarangira ubirukanye nk'imbobo cyangwa uwananiwe kwishyura inzu uko wamwirukana baterera hanze ibi ni ikimenyetso simusiga kimbwira ngo genocide ya FPR ni ikiryabarezi genocide nyayo ntayo turavuga kandi nayo izaboneka igihe kizagira ivugwe igaragara ndumva rero ntabatindiye ngizi ngingo simusiga aka gapapuro sinzakajugunya ndaza kugaprintinga ubundi nkabike nka document nyine kabe aka PDF keza cyane ubundi nkabike mu rukiko ama aho nzasazira iyi nyandiko izahaguma kiryabarezi bageretse ku bantu iki rero umuntu kiri gukanga nakazi ke umenye neza ko umuntu wese ufite amakuru ashobora kuba afite amakuru aya naya kubikorerwa mu gihugu no mu byabaye no kubyabaye mu gihugu uyu muntu agomba kugira gute uyu muntu agomba kwicwa gufungwa gucicikishwa cyangwa agategekwa kuvuga ibinyuranye n'ibyo yemera kugira ngo yivuguruze yereke nabandi ko ibintu bitoroshye icyambere muramwibuka mutabaza gitangira keretse niba yaragiye kuperereza ajya kwa karasira ajya kumubavu ajya hehe avuga n'ikiganiro yakoze naragishakije ndakibura abagifite muzakinshakire aho yabwiraga Tom Ndahiro ngo ntabwo yajya gusubizanya ngo n'umugore ngo ntiyajya kurwana n'umugore ngo umuntu batanganye ibiro ngo kirazira kizirizwa uyu munsi rero niwe muntu wa mbere sinzi ikiguzi bamuciye na buri harongera nkavuga nti ese ko uko yatangiye ari uko yari ari guperereza cyangwa bamubwiye ati wowe rero tugiye kukubyinisha iyi ndirimbo naye mumusabire ko ibintu ari gukora biraboneka ko afite ingorane mu mutwe naye mumusabire mama Victoire naye mumusabire mumwibuke ubwo yabwiraga Tom Ndahiro ati jyewe ntabwo najya gupezanya nawe ko ntitunganye ibiro sinarwana n'umugore ati ntabwo narwana n'umuntu atari kuri taye yanjye icyo kigano murakibuka byarangiye ari kwivuguruza byarangiye tubonye mutabaruka ntakiri mutabaza sare murakoze mugira amahoro imana y'umukunzi wanyu mako tuzongera nkuko bisanzwe kamakawa reka mbasigire ka karirimbo kanda yoboza iminota umwe cyangwa ibiri ubundi nikomereze haraho ngomba nyarukire n'amasaha ndabona yakuze bye You better be with me, my dear. You better be.
ikirenge mu cyamwe